No, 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 no. Ubuzima nabwo sinzi niba nzabushobora. Ntabwo nzagenda kunkura mu, kandi ubu ngubu wasanga hari abakire bari kurya bakabimenya, nanjye ndi aha ngaha inzara yenda kunkura. Reka mpaguruke njye kureba ko wenda nahura n'umugizi wa neza akanyijyanira no mu rugo bakampa ku biryo. Sinzi mba Kazo, meze gute se musore wanjye? Among Us! Iminsi myinshi. Ko mwabuze ra? Ewa rero yewe meze nabi rero. No, no. Meze nabi. Agenza ute? Ese ko mbaze mubaze mana, abantu mwese muba amagwito ni kuriya mubaye, inzara yarankubise karabaye, ubu ngubu inda yahuye n'umugongo. Naherukana rero twareba ahantu twicara aha ngaha ukabanza nawe ukanganiriza. Ko narinde kwihuta se mwana? Ko narinde Oya, ntacyo. kwihuta. Ntabwo ngutinza. Ntabwo ngutinza. Ntacyo, We ntacyo, twicare gira aha vuba ngaha, umbwire. umbwire ukuntu ibintu bimeze. Gira vuba umbwire, ntacyo ndi Ese ko kwihuta. mbona uri kwinyagambura? Kwihuta ntacyo, gira vuba. Umbwire ntarebe. Nta kibazo. Noneho kubera n'inzara rero nsigaye narahungiye kwe, ni ukugenda ngwa ntibabibwira. Epfo iriya byari bimeze bite? Sha, ntarebe urebye. Sha, nanjye rero nkubwire. Hari icyo uraha. Ari hepfo mukaruhuta, ariko nkubwire. Ewa, ikintu gihari cyo ni inzara. Inzara y'irahari, ariko rero nawe ushobora kuba uri umwana. Nakwanga se dufite iki? Mbese uri kuza uriheneye cyangwa uri? Sha, ewe, nyamara sinzi ibintu uri Ukuntu usigaye uretse turebe. Mwagiye mureka, mwagiye mumushyira. Rekura, rekura cyangwa uture umujinya w'inzara kuri oya, rekura, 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 ibindi turaza kubivugana nyuma. Wabaga wampaga kare aho nahereye ntaka. Ntakuraho kamwe. Gataka inzara inshuro 1000 oya, inzara mfite yo irabima. Ntabwo kuraho kamwe dusangiye. Nakubwiye ngo rekura. Oya, rekura, ihangane. Akira. Niko sha kamere. Nanagufitiye urukundo se. Oya, ibi bisanzwe. Akira ngwe no kuraka. Wumva uburyo bimeze. Wowe wakoze nka konyine. Bakomeza Uramuka gusangira. rwose. Ese jya ubanza utamere. Ntabwo uzakangura ku rusengero. Oya, nyirekuriye. Ese ntituri inshuti wanjye? Wangegeraho uzabanze uri hano, kuko ibintu ntabwo nataka inzara inshuro 1250 urumva ngo uceceke. Rekura. We. Umuteterwa aranyishe sha, aranyishe. Agihera ndakwica. Umva kavura umuheto. Niko. Wakirazi. Ubundi wa Haguruka. Urabona uburyo Urabona uburyo ungize sha. Urataka iki? Urataka iki? Gahunda aka kantu ntabwo kari kukubabaza sha, ndakwica none. Ngonze wari uri kuva. No, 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 no. Mwe n'umuhungu harahe bamubwira ko inzara inyishe kandi yari afite ibiryo, noneho Sobanura vuba! Sobanura vuba! Sobanura vuba! Yari yabihishe. Gira vuba! Sanze yabihishe. Ibyo bihuriye hehe no ku ngonga? Ndabimwanze. Ndawujyanye. N'ibijyanye ndakwenda kumanuka twese tukahamusa. None se gute kuba uriba uribuka niruka? Yaraguhaye cyangwa? Jesus! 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 No, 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 no. Ko uryamye byagenze? Kirangije kuvuga ngo ni ndamaze. Ndamaze ko yitwa nde? Ongera umbwire neza. Ngo ni ndamaze. Reba, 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 reba uryangiza, reba uryangiza. Wese mupfuye. Duriye hariya haruguru sha, arangonga ankubita mu gisambu hirya iriya. Kivuga ko rwanda ari gucika byaranyibye. Yarakwibye none yaratwebye, ari ibyawe. Ankubise ikintu. Ngo reba uryangiza. Pole mwana. Ariko man, reka iriya mbwa, reka iriya mbwa tuzayibone man. Umva nkubwire. Reka tuzayibone. Sindamaze. Ndamaca ku ivi noneho ku buryo imbavu tuzivana mu man. Nzamufata. Fore mawashi. Umva, uzaba Mushyire ku ivi. Nanjye tukavune man, tukavune. Nzagakoma. Ngafate gutya. Ngafatira. Turaba simenti. Niturangira ikibazo byihorere, Ibaze nk'ukuntu cya simenti. Ukimweremo kabisa aho ngaho noneho tuzakavuna ari byanyabyo. Gahunda ni. Sawa, ntarebe mwana. Please subscribe my channel and press the bell icon to get free content.